aha ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango ni mu mudugudu wa Bumbogo ahagana saa 7 n'igice humvikanye inkuru itari nziza y'umusore uri mu kigero cy'imyaka 38 witwa Ndayimana Fideli warumenyere ku kazi na kandi iki abaturage bavuga yuko ngo batungwe no gusanga umurambo we mu gishanga afite nanjoro ndetse n'agafuka aragiye kwahirisha ubwatsi nyamara ariko ngo baza kumusanga ari muri broke y'umuceri aho ngo yakubise mu mutwe mu mazi maze ngakaza kubura umwuka bikaza kurangira aho uri buzima ubwo twatumaze guhingura ugiye turimo kuruhuka ise acimuhera avuga ko umuhungu we bamwitaga ndiki n'iyo ryari risirino rye ko yapfuye yaguye ku ride yaje kwahira aje kwahira yikubita mu mazi kubera ko yarwaraga indwara kwikubita hasi nyamwaga n'imiti bamufatiraga imiti kumvise turi mu rugo yuko babwiye umusaza we yuko umwana we umuyobozi w'umudugudu amubwira ko bamuhamagaye yuko yituye mu muceri akahita apfa Intandaro y'urupfu rwa nyakwigendera bivuga yuko ngo uyu ndiki yaramaze igihe kinini ngarwaye indwara yo kwikubita hasi imenyereye nk'indwara y'igicuri abaturage bakavuga yuko ngo iyi ndwara ariyo yaba yamwishe urupfu rwa nyakwigendera nubwo rwatunguye abantu benshi bamwe bo mu muryango we bavuga ko ibi ngo bitabatunguye bakavuga ko ngo n'ubundi bari biteguye ko azashyira agatungurwa nk'urupfu nkuru kubera yuko buriya urwaye tubafatumuze nubundi haro ko nubundi twavugaga ko nundi azagwa ku gasozi aho byamufatiraga byahitaga bimutura hasi yafashe ko afite imyaka ibiri ariko ubwo twagendaga tukajya kwa muganga tukajya kumuzanira imiti twarangije ubwo yajyaga kuyifata i Kigali biba ngombwa leta iratuvuganira tukajya batujyana i Nyanza nyuma y'i Nyanza bakakorana n'ubushobozi bw'amatike tukajya tujya kuyifatira i Kigoma ubwo rero igihe cyagera mu kwezi kwagera tukajya kuyimuzanira bamwe mu baturage ndetse na se wa nyakwigendera munanira na Hasoni bavuga ko ngo nta bushobozi bafite ngo kugeza ubu bwo gushyingura nyakwigendera bitewe n'uko ngo umuryango nyakwigendera akomokamo ari umuryango utishoboye aho basaba ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango ngo kwa bwabafasha maze bagashyingura nyakwigendera Savo arwara umutima umugore we ni umuntu n'ubu twavuga ko nawe niyumva ko n'umwana we byarangiye nawe maze ni umuntu nako umubonye wagira agahinda umukobwa wakabarengeye yabonetse akaboko ni umuntu udashoboye mu mukobwa we ni ukuvuga ngo nta bushobozi natwe n'ubundi yabaga mu cyiciro cya mbere nuko bamaze kuba bati ibyiciro no kwirihirira biba ngombwa tukajya duterateranya tukareba uburyo ise bamushakira agatike akavuriwa kuri 2.5 tumushakira mituweli nuko ari abaturage bayiterate nahise mbabara bitewe nuko ibintu bukene kandi ari umuryango wacu nta bushobozi natwe abaturage nta bushobozi dufite bwo kuba twamukura hano ngo tujye kumushyingura icyo dusaba ni ubufasha nko kumushakira isanduku bakamugeza no kwirinda ntabwo dushobora kuba ngo umuntu yahotowe nta nubwo tushobora kuba kwa ruwamwishe twasabaga ko uyu muntu bamuduha tukamujyana iwacu kuko bamujyanije ikinazi nta bushobozi nta nubwo twabona ubushobozi bwo kumuvanayo ari ubwo kumushyingura wenda isanduku hayo no kumushyingura nitugira n'amahirwe urabona ko turimo kubwira abantu ngo tureba dushakire n'ahantu tubona ingobyi turi kwamutugereza mu rugo ibi byatumye tuvugisha umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Ruhango ngo tumubaze nimba aricyo baza gufasha umuryango mu kubafasha gushyingura uyu nyakwigendera bitewe n'uko umuryango we wagaragaje yuko nta bushobozi na buke bafite bwo gushyingura uyu nyakwigendera kugeza kuri ubu ntabwo bigeze batwitaba mu butumwa bugufi twabandikiye babusomye ariko ntibadusubiza nyakwigendera Ndayimana Fideli warumenyere ku kazi na kandi iki iyi ndwara yo kwikubita hasi izwi nk'igicuri ngayimaranye imyaka myinshi ndetse ngo ariko yajyaga gufata n'imiti kwa muganga ibyago byamubayeho nuko ngo yaje kumufata ari mu gishanga yagiye gushaka ubwatsi bwo kwahira nyakwigendera ndiki Imana imwakire mubayo iyi ni BTN TV nge ndi Mahoro Samsoni ahanini mu mudugudu wa Bumbogo ndi mu karere ka Ruhango ndi mu ntara y'Amajyepfo.
Aba baturage baravuga ko uru ruganda ruzwi nka Nyabihu Potato Company rumaze igihe rwubatswe ariko ngo rwaje gukora igihe gito ruhita ruhagarara aho rwatunganyaga umusaruro w'ibirayi rukora mu ifiriti none ngo rumaze igihe kitari gito rudakora ibi ngo bikaba byaragize ingaruka ku baturage baruturiye ndetse n'abarukoragamo kuko ngo benshi mu baturage baturiye ahubatswe uru ruganda bari barwitezeho kurubona mu akazi bikabafasha mu mibereho n'iterambere ryabo none ngo kuri ubu ntacyo rubamariye barurebesha amaso gusa uruganda ngo ntago ruri gukora nta na kimwe ruri gukora gose ruganda ni baringa ni baringa kabisa apana kuvuga ngo gurwanda ngo gwatetse ifiriti ngo iki nta ifiriti nta abana bakoragamo tukagira gatsiro ko kubona icyo batuzaniye nta n'ugikoramo hano ntabwo rugikora gose none twahumbye twese arabakoraga mara bagemuraga mu buse barahumbye ntacyo bikitumariye mbese ndi rero runo ruganda twatangiye muri 2012 niho rwubatswe turahakura tuhakurikiye ariko hashize imyaka mikeya uruganda rurataha tubona abayobozi baje kurutaha baragena pe turavuga duti ko biri kose ahantu hagiye kuduteza imbere natwe tuje turasimbukirayo tuhabone n'akazi icyo gihe nari nshiga none rebaho turangirije kwiga hashize nk'imyaka ingahe irindwi uruganda rwuzuye aho rwuzuriye ariko n'uruganda rumeze nk'abari ngahangaha aba baturage barifuza kuri uruganda bari begerejwe rwakora kugira ngo abenshi muri bo bahabone akazi bityo bibafashe kwibeshaho kuko ngo uru ruganda ari igikorwa remezo cyari kibegerejwe bakaba bari biteze ko kije kubateza imbere bifuza ko rwakora tukabona akazi n'abagore bacu bakabona akazi n'abana bacu na ba petit frère bose bagakoramo tukisanga mu ruganda rw'iwacu kandi rudufitiye akamaro bakatwinjiriza nuko mwadukorera ubuvugizi rugakora tukahabona imirimo nta kindi kivuza dufite iri ni iterambere ryari rije tukora none ntabwo twaribonye nkuko twagifuzaga nuko twabona uzamutse abana bakabona isi batugaburira n'abagemuramo bakabona ubuhahiro bwo kujya bagemuramo twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu buvuga kuri uru ruganda maze umuyobozi w'aka karere madame Mukandayisenga Antoinette adusubiza agira ati uruganda gusa nk'aho rutakoraga kubera ko habayemo ikibazo cy'imashini biza kuba ngombwa ko hatumizwa izindi mashini imashini zaraje zabaye insabe ndetse ubungubu aho zari zimariye kuza habayeho kubanza guhugura abantu bagomba kuzikoresha ibyo ngibyo byarakozwe nkumva rero wenda icyo nabwira abaturage ni uko ubwo butinde bwabayemo cyangwa izo mbogamizi zabayemo zatumye basa nk'ababona yuko ubwandu bwarwo butarimo kubakemurira ikibazo cyatumye ruhaza icyo ngicyo ndatekereza kiri mu nzira zo gukemuka ku buryo nirutangira gukora neza nabo ubwabo bazabimenyeshwa cyane kubimenyeshwa birumvikana ni uko poroduwi bakeneye gukoreshamo nk'ibirayi n'ubundi bizajya biva muri bo ntabwo nahita mvuga ngo bizatangira ejo cyangwa ejo bundi ariko ikiriho ni uko muri ubwo buryo bwo kugira abakozi bagomba kuhakora byari uburyo bwo kugira ngo habeho kwihutisha kwihutisha kugira ngo rube rwatangira vuba abavuga wenda nyuma y'uko iyo mirimo irimo ikorwa habaho kuganira nabo nkamenya neza igihe natangariza abaturage bakeneye kurukoresha cyangwa se natwe twese amakuru dukwiriye kumenya bakazayana ubwo ngubwo nkazayababwira ari amakuru nahagazeho kuba igihe gishize ari kirekire uru ruganda bari begerejwe rudakora aba baturage baravuga ko birimo guteza ibihombo bikomeye haba ku gihugu ndetse no kuri bo ubwabo dore ko ngo ari igikorwa remezo cyatanzweho ingengo y'imari itari nke ariko kikaba kitabyazwa umusaruro rwubaka byo byonyine rwatwaye amafaranga none ayo mafaranga hashize imyaka icumi uruganda rwubatswe none uruganda rwarubatse ariko ndumva ari amafaranga yaravuye ubusa ntizibura bavuga ngo ubungubu yarungutse Gaston Irembere BTN TV Nabaturage bo mu kagari ka Karambu umurenge wa Mukura wa karere ka Rutsiro batabaze umukecuru w'imyaka 101 ngo ahugujwe imitungo ye n'abisengeneza be bafatanyije no muhungu abisengeneza be baraje
isambu bayigira yabo ngo we ngo nta burenganzira afitemo baraje babikora gutyo noneho hajyamo n'umuhungu akabishyigikira ngo nabari we ngo ugira mu burenganzira uwo mukecuru ngo yeguke ngo abyegukeme ubwo ako karengane rero tubona umukecuru ari mu karengane katoroshye umubyeyi wanjye ntiyakandagira mu iyo sambu ngo avuga ati ndaremerewe nimurebe n'ikintu mwantabaza kugira ngo nange byibura iminsi ibe yicuma ndabona umubyeyi agiye kudupfana kandi afite ubushobozi twafite ibintu byamurengera abantu babigize ibyabo kandi atari ibyabo ndumva ari nk'ukwica umuntu kandi umuntu tukimureba kandi tukinamukunze iyo bagiye mu isambu harimo umuhungu ubirukankana n'imihoro uyu mukecuru mukabitira Frazia avuga ko ngo abisengeneza bibakoranye amasezerano mu ibanga rikomeye n'umuhungu we Karume Joseph ngo atigeze asinya ntabwo nabisinyiye nibo bagiye bariherera barasinya bo bahise babishyiramwo amanyanga murumuna wanjye avugana nabo kisambu itagomba kugabanwa ko bagomba kumuha ibyo bintu akaba ari ubibafatiye akayebarebera aba baturage bakomeza bavuga ko ngo nyuma y'uyu mukecuru yagenjwe imitungo ye n'abisengeneza be ngo bahise bayirindisha umuhungu we ngo byaje no kubyara amakimbirane n'intonganya hagati mu bana be yariho n'igihe batemaniyeyo rwose uwo ngo waragenda atemamo mwene nyine mukuru we agiye kuzana icyo yaha nyine mbihora ari mu ntambara musaza wanjye wundi bakurikirana nawe ni ntambara nyine yamubwiye nukuzana imihoro agatema induru zikaba induru akumirira kure kugira ngo batageramo igihe cyarageze uwurimo washyizwemo n'ababyara be atema mukuru we uyu mukecuru akomeza avuga ko ngo yaganye ubuyobozi ngo ariko nibumwumve ndabwira ababishinzwe bakanga kubyumva umukuru umurenge akanga kubyumva ngo ninge mu rukiko nta buyobozi bwumva mama nta buyobozi bwumva icyo umukecuru avuze niyahamagaye abo bana ntago bamwumva nta n'umugeraho ngo amwumve ikibazo afite aba baturage bakomeza basaba inzego z'ubuyobozi ko ngo zakurikirana ikibazo cy'umukecuru ngo bakarenganurwa agafashwa akarenganurwa agahabwa uburenganzira ndetse no mu bana afite bakagendera ku burenganzira bwa mama wabo bityo bakagira nabo ishingiro mu byo kwa sekuru none ndatabaje banyakubahwa mfite imyaka ijana no mu bumuga bwinshi cyane nimundenganure murebe uko mwabigenza ubuyobozi budutabare rwose budutabare butabare uyu mubyeyi wanjye ageze ahantu hakomeye njye nkaba nsaba na perezida repubulika w'u Rwanda na dutabare rwose ntabarira umubyeyi nanjye ngezaho nkomerewe ku mubyeyi wanjye afite ibintu bya mutabara akaba agiye gupfa adafite ikintu kizanamuherekeza washatse kuganira na Karume Joseph uri mu mitungo y'umukecuru atubwira ko ngo adashobora kuganira na BTN TV ibyatumye nanone ku murongo wa telefoni twiyambaza Ndayamaje Emmanuel umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mukura maze nawe dusubiza muri aya magambo agira ati nta burenganzira mfite bwo kuvuga ngo ubutaka ndabuguha kandi butakwanditseho biragaragara ko uyu mukecuru nta bushobozi afite yenda bwo kuba yagana inkiko ubwo ni icyenda ku ruhande rw'ubuyobozi mwamufasha kugira ngo abe yagana inzira z'amategeko ahubwo uwo mukecuru icyo umuntu yenda yamufasha n'uwo mukobwa we ni ukumufasha ibyo bimenyetso niba koko bihari bigaragaza ko ubutaka ari ubwabo akabyitwaza agahera kwa maje akamworiyanta kugeza igihe icyifuzo cy'umukecuru ndetse n'abana be ngo nuko yafashwe agasubizwa imitungo yanyazwe n'abisengeneza be ngo ikamufasha no kwivuza ngo dore ko kuri barwaye kandi bikomeye Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rutsiro.